Mr. Search Comedy, yeah. Uduseka tukishima, uri impano Imana yaduhaye ibihe byose. Bane, urabona nyine, urabona imihanda ihera tu. Ndabibona cyane. Ahubwo nyine turabura akantu twahita dukora nonaha. Umva rero. Umuntu akareba ukuntu yakwiba. Biduhe neza sha. Tugiye kwiba ahantu. Kwiba? Ariko kuri uwo mugabo aratinyitse, Aratinya witonde. kumuba. Umva man, ibintu ngiye byo ngibyo ni iterabwoba, ibintu byo kumbwira ngo aratinyitse, ngo agize ubuhe. Banza njyewe umbwire, ubundi uwo muntu ngiye niwe yewe naramuka. Naragenzuye, urumva, hariyo inkweto, hariyo amabasi, hariyo za ampuri, hariyo ameza, hariyo Gira vuba. inkoko. Gira vuba, uri Ibintu kunyerera. byose biri. Ibintu byose Urumva? biri. Biriyo, kandi nagenzuye neza nsanga nta muntu uri. Ntigo ibyo byo ni akarusho none. Kandi nta n'ingufuri basize. Bikatworohera gukigo. Wabona hariyo n'igitanda. Yamaye nka Yampaye. kidashaka rwose. Ndara Umujura. hasi. Byose biri. Ni amatera. Cyane. Birimo byose ubwo ahubwo. Ahubwo se shangire ngo no muri ka kagina nyine ndaza kujya ndara kuri iyo matora ndagaza. Cyane, cyane. Ntabwo Yego. nongera. Njye nari nsanzwe ndara kuri matera, ariko nyine ndashaka kongera, sibyo se? Ako tujye tureka man, aze kiriya gishogoshogo ujyamo nicyo uri kwita matera. No kunsebya no kuri Gusebanya tujye kubivangira. Nyine gusa nyine aho ngaho warushizemo akantu ko kwiyemera gusa. Nyine tugende, ubwo wenda iyo ngiyo twajya tunayiraranaho. Ngawe umva. Gahunda ni ugutobo. Aka ni aga kandi umbwiye ko hakinguye. Harakinguye cyane. Nuko ahubwo mu turatoba gipangu. harakinguye. Urumva, mu gipangu niho hakinze, bakingiye imbere, urumva. Turaca irembo wowe. Okay, twagiye. Ibikari ni iby'abantu ba feke. Waje Umuntu umenya tukagenda. akazigo cyo mu bikari. Twagiye. Ku birahuri hari twahatase. Amagare ndagasa. Ahubwo Ariko Kayimana irasigaye azi ibintu by'ubwenge. Akira, akira, akira. Wowe. Kira nyine. kibwa. Iburetse mba ndetse kugushimira ibintu niyo tumara kubona boro za danger nibwo ndi bugushimira. Mutonze man, mujye mugenda neza. Ubundi ndabizi nubwo wowe wandangiye hamwe ubwenge, urabizi ko kano kazi ndakukurusha. Twese turi abajura, nubwo nshaje turi abajura twese. Nyine ariko urabizi kuko subize ko ndi minisitiri wabo nyine. Twagiye. Kamwe mutuje nyine, mugomba kugenda kuri condition zanjye hano. Umve rero, umve, urumva. Tugiye kujyamo abana. Mugiye kwinjiramo uba babiri, genda sigara inyuma. Uducungire nyine. Ku buryo naza ndahita mbarabura ikivugiriza muhita musohoka. Umva nyine, nawe uraramuka uzanye ubugoryi nkaramuka mfashwe. Humura. Itonde, uraramuka uzanye ubugoryi nkafatwa man, uyu munsi ndahita Ansemani. Nimenyece ndabimuhona mugahanga. Witwararike, nta kibazo rwose. Ahubwo mwihitire. Uyu muhungu se ari gukora iki hano sha? Ariko ndi kubona atari shyashya, ndi kureba ari gucungacunga. Genda undebere, genda undebere ibyo ari byo sha, genda undebere. Kubona asa nk'umujura. Asa nk'umujura. Kanze ndebe. Boss, jewe rwose mba nahageze rwose. Uri muri iki sa? Njye ndimo ndagucungira hano, harimo abajura, urumva, harimo abajura, harimo umusore n'igisaza bagiye kwiba inzu yawe rwose, barimo rwose. Njye ndahari, ndimo ndacunga, ndimo ndacunga. Ndabona abana yirangaje sha. Cyane rwose, njye nasanze bari kuyirangaza, urumva, ndavuga ati reka ndenda inzu ya Kiramani rwose hato batamweza, sibyo? Rwose nabigize rwose. Genda unarebe arimo rwose, ahubwo itonde, bafite icyuma, witonde ushaka ikintu uri bakubite. Oya, buretse wenda baraba banyumvisha, wenda baraje. Reba ngibi bijura sha. Dore nawe. Uyu nguyu sha, igikapu cyanjye uri kukijyana he? Iki gisaza amahanga. Ko mwamba. Narababwiye. Sha, ibuni yanjye uri kuyijyana he? Reka n'igikapu cyanjye n'imyenda byose. Shyira hasi, shyira hasi. Hasi igikapu sha. Zanya n'ibyo bintu. Hasi vuba vuba. Hasi. Hasi mwamba. Dore rwose. Aya ntabwo ari amaboko. Ngaho rwose. N'iki gisaza? Ni Isaza igisaza rwose. cyigize. Umuntu ushaje ariko. Itonde. Do n'uyu nguyu. Boss, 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 do n'iki ngiki. Hasi mwambwa mumbanze Boss, boss. Kubita ibikoryi, kubita ibikoryi, ntibikakwibe rwose. Njye mba nahageze. Kosha. Mba nahageze. Turapfuye sha. Ntabwo zancika. Iki se wambwa? N'uyu wadushutse. Oya, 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 boss, banza Umukandara ndabona uri kuninza sha, niza ako gahini nze nkwere. Zimbwa ze. Banza bakubite, reka babakubite. Mwambwa mwe, mwebwe muraza kunyiba sha. Mwitonde, babakubite. Ninde wabohereje kunyiba mwambwa? Do n'uyu. Itonde. Uyu, kandi nsanze ari kundebera. Nari ndi Akurebera. Andebera. Wamuhaye akazi? Bari kwiba muhaye. Oya, nari Hari akazi wamuhaye? Mubaze boss, mubaze niba hari akazi Ase sha wamuhaye. wa mugani. Hano wahabwiwe nande ko ari iwawe? Boss, boss. Mubaze. Ngo nta muzamu ngira hano ngaho undindira inzu, wowe waje hano. Boss, nyine. Najya ni ikijura kimukica kitabacika. Afite ubwoba bwinshi cyane. Oya, oya, boss, Sha, boss. wowe ninde wakohereje ku nzu yanjye? Njye nyine nasanze Warinze umutekano gute? Nawe Hari akazi barimo naguhaye? barimo. Oya sha, mwari muri kumwe ahubwo. Ahubwo nawe. Urashize noneho. Wowe uri umujura sha. Wowe uri umujura. Wowe uri umujura sha. Nawe uri umujura.